gihe cyo kwica rero bagiye ngo babishyire mu bikorwa Pascal yakoranije abahutu bindakamirwa cyo gihe niko yavuze yakoresheje inama aravuga ngo nkeneye abahutu bindakamirwa gusa n'umuhutu uzi ko yashatse umugore w'umututsi kazi ntatwegere kuko yazamena ibanga mu byo tugiye kuvuga bajya ahantu mu kabande hari ikibaya icyo gihe hagiyemo abayobozi b'amashyaka harimo Fitezi Joseph Gatera Alphonse inkuru nziza Matias Kagabo Matias n'utwa Gerald bari baturanye n'utwa Ngoboka Jean n'utwa Musafiri Ntawangaheza Jean Baptiste Umwami Deo Ndore Jean de Dieu yari afite umugore w'umututsikazi ariko ko yarahagariye ishyaka rya Sede aravuga njyewe nta gipfano ngirana n'abatutsi na mama yari umututsi ati icyo nzi cyo nuko nzabereka igikorwa nawe iyo nama yijyamo hagiyemo abatutsi abahutu bindakamirwa kandi bakomeye bajya aho hantu bahura n'abanyabuvumo na konsi ya buvumo n'abahutu bakeya b'ubuvumo papa ajya hafi yaho ajya kubumviriza arababwira ati mva dore isahira abatutsi benshi kandi dufite imitungo myinshi ndashaka ngo ibuvumo muze muzaduha umusada wo kutwicara nk'umunsi umwe tubahe iminyago ibyo abatutsi bari batunze tubibahe ariko umunsi wa kabiri ntumuzagaruka natwe tuzabiyicira abanyabuvumo barabyemera